Nitwa Ribera Kurora Adolphe, ndi umwana wa Mukama Resitora na Ngendahimana Efron, nkaba mvuka muri aka karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ikibazo nari mfite nagira ngo nkivuge, ni ibibazo bibiri. Amagambo make, hari abandi bategereje, ntabwo dusubiza ikibazo kimwe gusa. Mwakoze. Ikibazo cyawe ni ikihe? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mwavuze ko tuba mu gihugu kigendera ku mategeko. Gera ku kibazo cyawe, va mu magambo, gera ku kibazo cyawe. Ikibazo mfite, hari umuntu hano mu Rwanda ukomeye cyane witwa Mutangana Eugene, ukora muri RDB, yanyuze ku mutungo w'iwacu uri i Kanombe, arangije wa mutungo wanditse kuri mama, arangije yagiye gusura Lieutenant Kano Kananga, arangije avuga ko uwo mutungo agiye kuwutwara. Lieutenant Kano Retired Kananga amubwira yuko uwo mutungo ufite ba nyirawo, hari umwana w'umusore unawukurikirana. Uvuga ibintu rega. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, banza wumve, reka ngufashe kugira ngo twihute tuve mu ntuza. Hari umutungo, umutungo ni uwande? Ni uwa mama. Okay. Uwashatse kuwutwara ninde? Mutangana Eugene. Yaturutse we mupfana iki cyangwa apfana iki? Mutangana Eugene mupfana iki? Kirahari ntigihari? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abayobozi bambwira ko ngo ari umuvandimwe wawe. Ariko ibyo ntabwo ari byo nakubajije. Nakubajije ngo mupfana iki? Nta gihari. Kuki se atari byo wavuze? Ko ari byo nakubazaga. Mumbabarire Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Icya kabiri, yaba tugira icyo dupfana, yaba agira icyo apfana n'undi ari wese, yaraje gusasa abona umutungo aho ati ndawujyanye. Yitwikiriye inzego za leta, ajya muri amburera y'inzego za leta, anyura muri komite y'akarere ka Kicukiro. Kuki uwo mutungo kuki awushakaho iki, n'iki harimo iki ashaka gutwara muri uwo mutungo? Nicyo natwe twabajije minijiste. Ubu hari abantu bagenda mu muhanda akabona gusa inzu irahagaze akavuga ati ndayijyanye. Niho nshaka kugera, ndashaka kugera, hagomba kuba hari ibintu udasobanura neza. Yaraje gusa agera ahantu hari umutungo ati ndawujyanye. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, niko byagenze, kuko ubundi iyo mitungo niyo igiye kubarurwa habaho raporo y'umudugudu, akagari n'iy'umurenge, bigashyikirizwa akarere. Izo raporo ntazabayeho. Uwo uvuze ko yitwa nde? Mutangana Eugene. Mutangana Eugene wabahehe, muraturanye cyangwa? Atuye muri Kigali, ntabwo nzi aho aba. Aha. Yageze aho ngaho ate? Yaraje aje gusura umuntu. Yagiye gusura umuntu, yagiye gusura Lieutenant Kano Retired Kananga. Okay, nabyumvise. Hanyuma abona iki yashatse gutwara? Abona umutungo w'iwacu. Umutungo ni iki? Ni inzu n'ikibanza. Aha, yabonye ikibanza, abona inzu kiri mu inzu. Yego. Ati ibi ndayikunze, ndayitwaye. Ndavuga niko bimeze. Yego, niko bimeze. Hari abantu bayibagamo iyo nzu cyangwa? Yego, harimo umupangayi ndetse n'inzego z'ibanze na polisi. Dufite raporo nayo bakoze basoramo umupangayi wari uyirimo mbere y'uwo nguwo wari urimo. Hariya bavuze ngo yitwa Eugene. Mutangana Eugene. Nzajya kubariza amenye icyo dupfana, ntabwo muzi icyo dupfana. Abo muri RDB bavuze. Akora muri RDB? Yego, niko abayobozi bambwira. DDA wa Kicukiro niwe ubimbwira, wabimbwiye, ndetse na Military officer uri hano ariko, cyangwa wabikurikirana, eh? Inde? Yes, uwo Lieutenant Kano Kananga uramuzi? Afande, ndamuzi. Aha. Ai, nabikurikirana, afande. Yes, mubikurikirane, genda hariya. Mfite ikibazo cya kabiri nkahita Erega ntabwo dutahira wowe gusa, vuga ibyo uvuga urangiza. Niba nakubwiye ngo wihutishe ibyo uvuga, ni ibiki? Ikibazo cya kabiri ni iki? Icya kabiri, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, hashize imyaka 30 dufite umutungo muri Quartier Commercial Kigali, data ahuriyeho n'abavandimwe bane. N'undi wakwambuye nawe? Yego. Okay, genda byose ubimubwire, babikurikirane byose, ari ibyo. Mwakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Kubanza nawe ufite ibibazo.